nta mukire binjaje gubaho ndavuga gake gake ntuje nkangira ngaramo uje nibiru nawe mbonye ngo kamwakira ngo uri umukire bikindi bica kureba ngo yego ndakunze yarasahuye uyu ni mukuru rero mugire ngo ni imyaka y'iburyo ajya gutungura kubona umuntu wundi akangutse nijoro ariko n'ubundi yakeye uko biri kose ndashobora kuba murusha amafaranga ariko ntabwo murusha imyaka wenda abantu muri comment bari mubyandike abishidikanyeho niba ikintu nk'icyo urumva Jalas azanye makano k'ishyari anakwicirisho ndee atangiye byo kwicirisha ijisho atangiye kugenda igiso Jalas official nk'ibisanzwe ni Flash Network ni ikiganiro mukurikira kuri radio ariko mukanadukurikira kuri YouTube nyine Jalas official hanyuma akakanye wenda bari kuri radio bashobora kuba wenda batabiza ariko barabimenya ndi kumwe n'abajunior babiri kumwe n'abajunior babiri ariko umwe ndabona ashobora kuba ari kujya mu nzira zerekeza kuva muri junior umwe ni junior Giti ndetse na junior Rumaga umwe ni umusizi undi ni umusobanuzi wa filme mu kuzihindura mu kinyarwanda cyangwa se gusobanura mu kinyarwanda junior Giti makuru sashimwe ndavuga nk'abayobozi cyangwa bakire ngo nta mukire binjaje gubaho ndavuga gake gake ntuje nkangira ngaramo uje nibiru nawe mbonye ngo kamwakira ngo uri umukire bikindi bica kureba ngo yego ndakunze rero nange rero rwose ngiye kujya mvuga ntuje naje gusanga nta mukire binjaje gubaho amafaranga yarakuvunnye kuburyo cyaje yari yanaboneka byanze eh turakirwa naho byaranze si mikrofoni navuga neza ara iravuga pe hanyuma junior Rumaga urwanda ruzira umwaga umusizi n'umusirimu njya numva mu busizi bwawe ubukebura abasore cyane cyane cyangwa se urubyiruko cyangwa se abajene mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko niyo myaka ye ntugire ngo wenda binakora aratungurwa mugabo ngenda muza ko Rumaga fitana nabonye video ye yikoreye icupa rya gaze kera abantu bahunga ariko icupa cya gaze mu Kiyovu yarasahuye ni mukuru rero mugire ngo ni imyaka y'iburyo ajya gutungura kubona umuntu wundi akangutse nijoro ariko n'ubundi yakeye urumva kuva mu nzu zero ntacyo bitwaye arakangutse naya nzira yanjye mfite video ye mu Kiyovu muri ya zone y'ababirigi rwose yikoreye icupa cya gaze yarasahuye niyo myaka ye kabisa rero muze kugira ngo n'uwo mwana narinzi narinjye kumaza n'iki kinyarwanda uvuga ugikure nakabaye icwende nafuze ngo navuga no buri yashyiramo na kaburaka twe tutabona imvi ubwo ubu nkubisamo nk'urushyi byatumo ibintu by'umukara byinshi cyane aba yadefirije agayisha imvi Rumaga kiriya kinyarwanda koko ibyo bavuga ni ukuri ni imyaka ni ukuba nyine n'ubundi ari kungana cyangwa hari ukundi kuntu wabigenje kugira ngo abenshi ko bapfuye ari impinja washimiye imana kuko iyo gufatiye mu mbavu uri ineneka urumva nta kindi yaciye iteka re kandi mwe mufata nka supa urumva se ndenze hiki wabyemeye ntabwo yemera kwanza kumushyira akantu kwiwe arabisasira aremera ariko akabisasira ku ijosi yemera ko ushaje kugira wipfuruhanya ikiganiro kitarangirira hambi hakanye tora kubihakana ikiganiro cyarangira ntinzagaruke ubwo abihakanye nazanzana n'ibindi bihamye iyo video nyo nyifite mu telefone ufite video yawe ikoreye icupa cyane juni nigeze kubona ahantu uri kuvuga uti muzampuze n'ura musizi junior Rumaga ikiganiro uyu musizi ibintu avuga nyine ubusizi bwe n'uburyo mwe musobanura urabona ikinyarwanda cyo muri mugasobanuye kirimo slang nyinshi icyuyu nacyo ni ikinyarwanda kimbere hiryo urabikura byose kandi nta mbere hahari ubwo nokwe nawe kuko bari mu nyine nakano kuko uri umunyamahanga Jalas makano kaje koko muri Zamburi naho rwose ntacyo nta bintu byadaje azaba makano ka Zambia gusa nyine Rumaga biha umwanya arabyitondera ni ibintu kandi akunda kuko njye muzi kera imyaka nka 17 abikora ntugire ngo abikoze uyu munsi imyaka 17 yose warakoze gukunda akazi umusa ushobora kuba waragiye nk'umugasobanuye Rumaga ari umusizi Rumaga ngiye agasobanuye naje mu mwaka ushize naje mageze ndi umwapukaminga urumva rero njye naragufana
jewe kumva runa ngo uko yangimurekuye kubaje muri junior jewe naje mugasaba rimwe akoshize eh uyu mugabo bona ageze kugisigo cya 17 ariko asomye kandi asohora igisigo kimwe mu mwaka nuko ninkingwe niko rumaga uragira uti nge naragufanaga ibyo byose uri kuvuga no kwigira umwana yewe uragira uti ko biri kose buriya nyine nakubwiye hari ibintu taburana nabyo bwana uko biri kose ndashobora kwa murusha amafaranga ariko ntago murusha imyaka wenda abantu muri comment ari bubyandike ariko mu kugaragara wenda murashobora kubona ko junior ashobora kuba yakurusha ariko sinzi ariko amafaranga ntagaragara inyuma inka maraso buri wese agira abishidikanyeho niba ikintu nk'icyo urumva Jalas azanye makano k'ishari anakwikirisho ndee atangiye byo kwikirisha ijisho atangiye kugenda gisoso kimwe cyakera kano k'ishari mu mushyize buka baraki iki akano ni sawa akano se sawa akano se ninze si sawa akano si sawa ntagari ingenzi Juni, we nago byemera ko amafaranga ari nka maraso. Buri wese abafitaye. Ya amafaranga yo ni nka maraso, n'ufite make baramwongerera. Urumva rero icyo kintu nicyo. Ariko nyine ufite make. Amayeri? Yee, uhinga amayeri? Amayeri. None se Juni, Rumaga. Rwose ko ari kuva Juni, ubwo ndajyavuga giti na Rumaga. Oye. Giti Rumaga. Nso abo Juni ya, ko ari ngiyewe. Uyu nyine ko bambwiye ngo izina riratwika karizamukiraho. Dore barabwiye ngo riratwika hehe yewe. Nitwitse mu mwaka umwe. Kandi 17 yari umufana. Iyo taba twebwe. Abambaza amarange dore impungu niyo vanga. Ubwo ntago bizagutungura ko myaka. Rumaga arambwiye ngo ngiye ngo giti ngufana amarange yose. Eh. Wijogora amayange. Natwe tuntu rwose nagamo twose ntago bari bari gutindiho. Tuntu twubwenge ushyiramo ntago bari gutwumve. Eh. Nta ntutwitayo. Rero ngiyewe emera. Jaka mujye bwa mujye mwemera. Bagira duti. Ariko gato horo ariko ngo umugore si umuntu. Rumaga aragira ati umugore si umuntu. Menye ari cyakintu wakomoje no nubundi cyo kuba ari experience yo kuba ari mukuru. Aya amaze kubona ko umugore atari umuntu. Rumaga. Umugore si umuntu. Ariko nuko andagira ikara ugatifata mu gutyo. Eh. Amenya arabigendera. Njubune None se ubu ngubase we nk'umuntu wabibonye banyarwanda mwabyumvishije ngo umugore si umuntu umuntu wakumva se nyirabugenge akayishyira mu bantu yenda isitori ya nyirabugenge n'ubugenge bwayo arayikumva ati ikagira ubwo bwenge ayihuza n'umugore si umuntu kuko ari generasiyo yacu ntabwo ari generasiyo yacu uyu mugabo ni mukuru uyu mugabo arakuze meya nuko yenda abantu baba badafite amateka ahantu hose byanditse chokwa yarize muri serayi umuyoga afikira chokwa umuyoga yewe ye nta Jalas ye narumbaje yari mwari mu ngoyi urumva ari hano yigaserayi gusa izina junior amaze kuba ryinshi muri showbiz kuko ubu turi ba junior bane batwika harimo ngiyewe umusobanuzi hari junior umproducer hari junior umusizi na junior umuhanzi juno buriya juno nayo ni juno junior iri zina shobora kuba ari breast ariko niri nyamugisha kuko kuva muri buri gisata harimo abantu kandi bameze neza bakomeye urumva ngiye ndi president w'abasobanuzi ni president w'abasizi hari president w'abaproducer nari numvise uragize ngo wabasinzi wabasizi nose ko mudakora akazi kamwe nta kwitangaza amakuru kuko mufite ishyari niryo jambo hazamo na iyo ari uri kwivuga Eh, nawe ubusanzwe hari ho zaguze. Urumva abanyamakuru. Nawe ni president aho warushyizemo na. Akantu ko tuyoga twamake. Aba karabokamye. No mugo ubu nuko impamvu yanze kugira kamera sujya ni yihe. Ni bihangova. Nagumye kureba. Ubu ngo umunyaga nyinshi ataka. Jalas baramwonka. Ko mbona ari baragendera ku bugenge. Arimo arashiramo wagira ngo bamushyizemo umuheha. Ariko Juri sinabonye rero wamamaza barakunyunyuje turanza icyo cyo Jalas umunyeganyije cyo mucugushije hataka rodo cupa nago mbesha tuheze cyangwa udusheshe ngiye mfite umunyamakuru wambwiye mwigeze kubana mu nzu ati twigeze kwimuka Jalas adahari yagiye mu kiganiro arangira ubwiye muri ibikoresho byo mu nzu munsi y'igitanda cye harimo uducupa ariko ibyo byo ni ukuri jye nabi rimwe gye nigeze gusura Jalas ariko nibaje se arateganya umushinga wo kuzabyaza avugirijemo ikindi kintu
ugasanga nyine hari umari cyo kwafanta fanta nawe uducupa ari kuri yavuze dufuniko we urumva Jalas levariho umuhaye amafaranga 2000 umuguriye uzi iminsi ne thanks afite utuna nkwa anwa kamwe kamera nk'umuntu nyo ikaziye yuzuye no kwishitu abantu mudukurikiye cyari kiganiro na Jalas tuganira gatoya turabashimiye mu gihe bihe byiza birangiriye aha ngaha bye bye uragiye se juno giye se turagiye we turagiye tugiye mu kazi sigara umaga basi tusigara tuganira we umaga afite show tugiye kujyamo afite performance muri Poland rero ntabwo muri Poland ntabwo namusiga ubu muragiye mu gifata indege oya mva tufite gutegura kugenda tufata indege ya saa 10 z'umugoroba ugira ibihe byiza na wari muri management yawe kumujya ko imana barebe icyoroshye ngende umucuruzi ngende umucuruzi umucuruzi abantu rwandaruzira umwaga